Ese noneho guys, ibi bintu byo biri buze kuba byaherera he, ko Alice akomeje kwicara, ikintu kiri kumuza mu mutwe yicaye atuje ni Lewis. Arimo kwibuka ukuntu bahuye, ukuntu bahuriye ku muhanda ubwo Alice yaryaga ibiryo byatakaye hasi, maze Lewis akamubona, akamubuza kubirya, ndetse akamusaba kuba yamujyana iwabo akajya kuba yamugaburira. Yibuka n'ukuntu yamushyize mu modoka arimo kumubwira ngo niyambare umukandara. Ndetse murabyibuka neza ko Alice yabyangaga, ariko bigeze aho aza kuba yabyemera. Ese kari gukomeza kugenda abitekereza, murabona ko agahinda kamwishe, arimo gutekereza ukuntu yahuye na Lewis, akibaza ukuntu bazongera kuba bahura, akibaza ukuntu Lewis azageraho akaba yamwumva, akareka kumva amabwire, dore ko Alice ari kuvuga ati: "Koko Lewis, wazanyumvise basi bwa rimwe, nkakwibwirira uko ibintu byagenze, ukanyumva koko?" Ese muratekereza Lewis azaba yamwumva bigenze bite? Nongeye kubaha ikaze, bakunzi bacu ba filime yacu The Homeless Girl. Uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ndabasaba kugira ngo mukande subscribe, mufungure n'inzogera, maze dukomeze kugenda tubana muri ibiganiro gatanu kuri gatanu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni umwanya wo kuba twaganira kuri filime yacu, aho tugenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba muri filime, turushaho kugenda tunasobanukirwa. Ibitekerezo byanyu rero birakenewe muri comment, mutubwire uko ibintu muri kubona byifashe ndetse n'ukuntu mutekereza bizaba byagenda. Ese Alice ko tubona akomeje kugenda atekereza Lewis, agatekereza ukuntu bahuye, ukuntu yari amwitayeho, ndetse ibyo byose arimo kubitekereza, akibaza ukuntu bazongera kuba bahura, akibaza ukuntu Lewis azongera kuba yamwumva nk'uko yamwumvaga mbere, akabona bitazaba byashoboka. Ese guys, murabona ibi bintu bizaba byashoboka bigenze bite? Guys, reka mbasabe kugira ngo mukande subscribe hano kuri iyi channel, mwe mutari mwayikanda. Uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ndabasaba kugira ngo mukande subscribe, dukomeze kugenda tuba umuryango mugari, dukomeza tugenda tuganira kuri filime yacu The Homeless Girl, umukobwa utagira aho aba. Dukomeza kugenda turushaho gusobanukirwa na filime yacu, ariko dukomeza kugenda turyoherwa. Ese weho turi kurebana iyi filime, uratekereza ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tubona ko rwose ikiri Lewis ntabwo atuje, ndetse na Alice nawe ntabwo atuje ahari, ari kuba yicaye hariya kwa Lucky ari, ariko agatekereza ukuntu yahuye na Lewis, agatekereza ndetse n'ukuntu yamugiriye neza akamujyana iwabo, agatekereza n'ukuntu icyo gihe yanze kumwumva, akamuta hasi akigendera, bitewe n'ukuntu mama wa Lewis yari yeretse Lewis esheke yari yabikujwe. Kandi mu by'ukuri turabizi ko Alice arengana mu bintu byose ashinjwa, bitari byo, nta na kimwe kirimo. Ese muratekereza Lewis azabwirwa n'iki ko mama we aba atamushakira icyiza, adashaka ko yaba yabonana na Alice, biriya byose akaba abikora kugira ngo atazaba yahura na Alice ngo abe yamuvugisha, bitewe n'uko ari kumumwangisha, amubwira ko Alice yamwibye amafaranga, kandi murabyibuka neza ko ari wowe yamwihereye ajya kumwirukana? Ibi byose murabona ko Alice arimo kurengana. Ese muratekereza bizaba byaherera hehe? Lewis azaba yatekereza kumva igitekerezo cya Alice ngo abe yakumva ukuri kwe bigenze bite? Ndabashimira mwakomeje kubana natwe.